Twongeye kubasuhuza abantu mudarimo kudukurikirana gatanu kuri gatanu kuri Star Max TV, kora subscribe kugira ngo ukomeze gukurikirana video tukugezaho umunsi ku munsi. Dukomeje kugezaho ibiganiro bitandukanye byaba ku barushinze, ku bateganya kurushinga, ndetse tukaba no muhuza w'abashwanye. Brenda, bimeze bite? Maze ko waje mu mihondo none na amahoro. Imihondo igaragaza iki? Imihondo bavuga ko umuhondo bugaragaza umuntu uri mu rukundo. Ukuri ko ibana umuntu ukunda kwambara imihondo cyane bigaragaza ko ari mu rukundo. Oya ni ujanda koresha cyo kuri Google urebe. Ahubwo se ko utatubwira uwo mukunzi bimeze bite? Cyangwa ntago ramubona ne kwa kundi umuntu aba afitemo urukundo nifitemo urukundo ko sindamubona. Beka Brenda cyo uzakangubwiza ukore. Umva se usoze kunyandikira wambwire niba bankunda WhatsApp iki abantu ndebe ko nza kubona umukunzi nese niba ndi kurwimva mwana narwo mfite niyo mpamvu banabigaragara ntabwo rero mbiswe byo nambari ariko umutima gaseseka agombe gaseseka okay tukivuga ku byo gukundana Brenda ngo uranga gukundana n'umukobwa wabyariye mu rugo ni byiza abafiyemeri abafiyemeri n'abana beza cyane. Abafiyemeri impamvu bakunze kuba ari abana beza baba baranyuze mu muruho, wenda ntituvuga umuruho bataza kutwumva nabi, ariko iyo wabyaye uba usobanukiwe byinshi kurusha umuntu utarabyaye. Ukizonga abakizonga yiyumvamo ukundi kuntu, ariko iyo wabyaye hari utuntu waragiye unyuramo, hari ibintu warabonye bitandukanyije na wa wundi utarabyaye. Cyane ko rero iyo umukobwa yabyaye arigengesera kandi arubaha, nukuri hari byinshi abarusha umuntu utarabyaye. Niyo mpamvu rero akenshi usanga nk'umusore yashaka kubaka neza arajya kubwira ati ngewe ntabwo gushaka gukundana n'uriya mukobwa, aho urashaka gukundana n'umuntu basi byibura waho warabyaye. Ugasanga rero hari impamvu nyine nk'izo zituma babakunda. Uragiye ahubwo akenshi cyane hari ukuntu abasore babona ngo umukobwa ngo yabyariye mu rugo akagatepu uriya mukobwa yari yandaritse reka ntabwo nakundana, bakumva yuko kuba umuntu yarabyariye mu rugo ngo nta rukundo agirara. Kuba umuntu yarabyariye mu rugo ntabwo ari ukubera ko yari indaya, nta nubwo bivuze ko yiyandaritse. Ni kwa kundi hari n'igihe usanga wa wundi utarabyara amurusha gukata, ariko wa wundi wabyaye akagenda yahurana n'umutipe ako kanya agahita hava yitwaye. Ibyo rero ntabwo ari ibintu biba bikomeye cyane. Gusa icyo nakubwira cyo iyo bimubayeho bimusigira ubwenge bwinshi pe. Abazi ubwenge aba ari wa wundi waheza business ukamubwira ati genda ukore no business, akayikurikirana neza ku murongo, akakubwiza ukuri, agaca bugufi, akavamo umugore mwiza. No kuri nanjye buri yambaye ndi umugabo nkagira amahirwe ko nabona wenda nk'umuntu gutyo muri ubwo buryo tubaye twumvikanye neza nta kindi kibazo kibirimo namushaka, kuko nzi neza ko aho benshi bagiye bari bafite ubwenge bwinshi kandi n'inararibonye isombije ya wa mukobwa uri aho ngaho. Murabyumva rero abantu mukomeza gutekereza yuko buri umukobwa wabyariye mu rugo ngo bari yandaritse. Ni kwa kundi agenda agatanga ka avance arengeye n'abatipe baza akakubwira ngo ngiye tuzabana mu rwego rwo kugira ngo nyine mwibonanire mwibyohereze tu, ariko mwamara kuryoshya rimwe kabiri ejo bamubwira ati ngewe nyamara mfite inda, ati burya shati ibyo birakureba mwana. Se buri ugira ngo umugane wa Mr Kagame ngo nakubimenyanye uziranye na Tino ngo umenyanye uziranye na T Brown ngo bose ntibari ibiremba agatangira akakubeshyera kandi burya ntabwo ari byiza. Akora none sibyo wenda no kugira ngo tujye tumara urujijo n'abantu bari hano hanze. Abantu bari hano hanze baba bumva yuko niba umukobwa yaragize gutagatanga ka avance bumva ko yagiye akiyandarika, kandi koko hari ukuntu umukobwa aba yitonda bitewe na wa mutima wabo ubutuje, wa mutima ubudashaka nyine ibintu mbese ibintu byo gusamara cyane ngashwane n'umuntu wikundira amahoro ukavuga ati se n'ubundi ko yanyemereye yuko tuzabana iteka ubundi ndamwimeye, ugasanga bigenze gutyo. Ariko hari byiza byinshi cyane byo gukundana n'uwo muntu wabashije kubyarira mu rugo, kuko aba afite experience yabashije kunyuramo, abazi uburyo imvune zo kubyara, abazi kandi abazi no kwihangana, abazi mbese uzabicunge. Nta muntu ujya upfa kubyarira iwabo bisiga nta bwenge bimusigiye, ariko uguzi kwinjira utwite na mama wagasohoka na papa wakaza inyuma uzi bibindi n'ijisho baba bakureba
bikukuriramo ubwenge butari busanzwe byonyine byonyine niyo ubyaye umwana ukabura ikimuteramo cyose ko nakibona ariko ugahora uhangayitse kubw'umugabo atagushatse burya bituma iyo nashona muri karitsiye abantu batangiye kukukanura amaso usanga nabyo ubwabyo bigutera impungenge no guhora witekereza wumva ufite ipfuno ibyo bintu byose bagenda bikagukomangirizamo muri wowe bikagusigira ubwenge utatekereza ko wawusigara nabyo Abyumva nyine tu ya nje ndumva nje nzakundana n'umufiyeme birakureba nukuri je no ahubwo je ibanga babaza ubwenge n'ukuri pe ntago ari ibanga duhorana nabo kenshi mu buryo bugiye butandukanye ariko burya si ibanga n'ukuri kandi uko niko kuruzabira ese Brenda nkabura ikintu wabwira umukobwa hari ukuntu umukobwa agenda nko kuba byagenze gutyo akagenda agiye gusura sheri wiwe cyangwa umukunzi we akamuha kuri kavance ugasanga havuyemo akaronche kuntu urumva ariko ugasanga wa mwana wavutse arimo arabigenderamo cyane arimo arabigenderamo je akenshi ngaya abatipe kuko umutipe adashaka kugutera inda ntiyayigutera nanone n'umukobwa nawe ari igihe aza afite ubuswa nawe umureba umukobwa basi afite ubuswa agomba kwanza kumubaza ese ukoresha ubuhe buryo bwo kuboneza icyo ni icyambere niba ari ntabwo ukoresha agakingirizo we muhungu basi byiro kwirinda amagara amanuzi amaraso ko ajya hanze ikindi ari ukuntu umutipe agutera inda akakurekurirana tu akakurekura akakwihorera ntagufashe umwana akabaho nabi kandi uwo mwana ejo n'ejo wundi azakura uzi umwana we yakuze uzi njye hari umugore wonzi w'inshuti yanjye afite umwana yabyaranye n'umupolisi apolisi aho bari imana baba bari bamwe na bamwe ariko ntabwo ari bose noneho yabyaranye n'umupolisi arangije arayimutera inda arangije aramufasha ariko amusezeranya ko bazabana arangije finale aramurika umwana ubu ngubu ageze igihe cyo kujya ku ishuri ise ntabya yitayeho nta kintu kimwe nyine bwo nyine ari kubaza se ariko umwana n'umuhungu afite inzika avuga ngo papa nzamurasa urukumva ikintu akuranye ngo papa ngo ninkura nzamurasa urumva ikintu kimurimo papa ninkura nzamurasa nzaba umusirikare nzamurasa ariko ntabwo ari byiza gufata buriya ari amaraso yawe nk'uko wakitema ugasiga akaboko mu nzira utagashyingwe cyangwa utagashyize ahantu heza habugenewe numva ntabwo wabishobora kugenda mukwiye kugira abantu bose muri rusange tukwiye kugira umuntu muri twebwe bukaturanga kubera ko iyo butakuranze hari inzira mbi buri guharura uriya mwana uba uri kubyara ugasiga inyuma hari igihe ejo uzamukenera ngira ngo mujya mubona ingero zimwe na zimwe z'abantu bagiye bakomera ugasanga ababyeyi babo bari barabihakanye ariko kubera urwego bagezemo batangiye kuhakundwa akazi ntabwo ari byiza rero aho ntakubonye nkennye ntabwo nakwifuza maze kugira aho ngera rega n'ubundi bavuga ko ubundi umwana ukuze mu buzima bumeze gutyo byanga bikunda abazi icyo ashaka bafite target ko buri kose ubwenge bwa dandi kuko n'ahandi usanga umwana aragiye akagafata umubyeyi agatangira ati mwana wanjye urabizi uri amaraso yanjye ibaze ariko nawe ababyeyi bagira bamwe na bamwe babagabo ariko nta nubwo ibaze umwana waramureze umurwanaho isaramujugunya ubayeho muri ubwo buryo urahangayitse uri iwanyu hari n'igihe uba ufite n'umubyeyi mubi inshuti agateka akavuga ngo ibi ni ibiryo by'abana banjye umwana wawe akabwirwa ari uruhinja tukumvikana umwana abayeho gutyo uremera urapfundikanyije umutwe urawushyuhije umwana amara gukura agera ahagera gura ngo ni umwana wawe nabwije sisi nagukorera murabyumva abafiyemeri muri aho hanze niba ubashije kujya kureba umukunzi wawe bikaba ngombwa yuko anakwanga basi uwo mwana wimutura umujinya yuko papa we yamwanze oya ahubwo umwana amuha urukundo akwiye hande papa we basi niyanga mama we azakunda umwana wamukurikirana kabone niwe waba uri n'umukene niwe wazagiye gusura umwana wawe ukamubwira uti umwana wanjye uri umwana wanjye nanjye ntako mpagaze ukamushyira akabiswi ka 50 cyangwa 100 ndahamya neza ko umushozi bwa akabiswi utakabura basi byibura umwana akurabona kuri umubyeyi akubwiza kugira ngo urekurane umwana umere nk'ujugunye imyanda hara muri puberi ntabwo ari byiza uriya ni umuntu abazakura ndetse bakakuviramo ikintu utatekereza ko gishobora kuba cyavamo bivuze ko niba ari n'umufiyemeri bikaba ngombwa yuko umwana unamutwita pe sibyo muhe urukundo akwiye hahandi papa watabayo habe
umubere mama umubere na papa byose ubibere cyane ku buryo umwana atazagendana ipfunwe avuga ati papa wanjye naramubuze, ahubwo ujye umwereka yuko aho papa we atari uhari, umuha urukundo akwiriye. N'umusore uzaza akakureba akabona n'uburyo ukundamo uwo mwana bizabasha kumukurura, avuga ati uriya mukobwa afite umutima mwiza n'ubwo yabyariye mu rugo. Usange sometimes arimo aravuga ati reka ngire gute, reka nje kwishakira njye kwikundira uriya mumeri, mbese ukomfirima umutipe mu buryo nawe utari witezemo. Icyo usabwa ni urukundo, ukunda umwana wawe, ibindi byose bizizana, kandi umwana ntakarenganire mu makosa muba mwakoze, amakosa y'ababyeyi. Nshimire n'abantu badukurikiye, abafiyeme ndabasoje cyane kandi mbifuriza kugubwa neza aho muherereye hose. Ikindi reka ngo ukomeze, waba warabyaye ukaba uri iwanyu, uzabona ugukunda bya nyabyo apana wakubeshye. Burya iyo umutipe aguteye inda akagukunda aragutwara, yatagukunda rero akugumisha iwanyu, ubwo rero yumva ko atagukunda igihe cyose mu gihe ataragutwara. Komeza kugubwa neza rero, kandi ukomeze wiga ubwenge burengejeho ku buryo ntawe uzongera kuguterera. Rero kura subscribe kugira ngo tubashe kugendana 5 kuri 5.